Isuka igira isoko kandi mwene Samusura avukana isunzu. Nubona umwana wa Cristiano Ronaldo cyangwa Lionel Messi abyiruka ari intyoza mu gucunga umupira, ntuzagire ngo ibyo biba mu mupira w'amaguru gusa. Byukusenge Natani wamamaye muri Tour du Rwanda nk'umuhanga mu gutwara igare, nawe afite umwana w'imyaka 4 wiyemeje gukurikira inzira ya se. Ni ikimenya bose mu gutwara igare mu gace batuyemo mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi. Ngira witwa nde? Cristia. Cristia irindi? Senga, no senga asikiti. Ni senga da Cristian. Eh, wiga mokanga he? Ni miyambe. Eh, wiga muambe. Papa itwa nde? Na Natani. Natani rindi. Usenga Natani. Eh, twa twa byukusenya Natani. Papa se aje uje mona twaye gare? Eh. Amubonye he? Mamoye mutudigwanda. Tudirwanda ugikurikira? Eh, wamubonye mu? Eh. Wabonye yitwara gute? Neza. Neza. Niba mona twari gare se? Ndi wose ushaka kuzatwara igare kugera he? Mutudigwanda. Ndi ushaka kuzatwara Tour du Rwanda. Eh. Ubona kugira ngo uzabigereho bizagusaba iki? Ngo mutimire cyane. Eh, kugira ngo tugushimire cyane batwaye Tour du Rwanda. Eh. None se? Wiga ku kiye kigose? Kuri top key. Kuri top key abana sinako basaba bajya basa kukureba bareba ikintu twari gare. Ujya kushuri twari gare? Eh. Ugiye twari gare? Eh. Nta nose ugiye bagutumye twari gare. Eh. Ntabwo rera kugusha se? Ntabwo rya ari kugusha. Bya kugusha? Eh, urarize neza ntabwo ari kugusha. Eh, ubuse ni gare kandi ritoya. Niryo zajya muri Tour du Rwanda. Oya. Eh. Nini cyane? Eh, uzatwara rini cyane. Nuko urabaza kugurira irindi? Eh. Ndari kugurira irindi ngirizo. Ni papa. Ni papa? Mm. Niyo yambira kuguriye cyangwa yakugurira irindi mbere cyari ukiri umwana? Ni irindi yakuguriye? Eh. Nagiye n'icyo. Eh? Ni ngirizo. Ndiri ngiri? Eh, nuvuga ngo nuko uraza kugurira irindi. Eh. Papa se nabara cyatwara igare cyangwa yarabyihoreye? Ari kuri kwa. Ari twara na mama. Eh? Na mama ari twara? Ya, acuruza. Mama acuruza papa ni utwara igare. Eh. None se? Ubuse umukinyi wunduzi utari papa, utari byukusenye Natani kubera kari papa. Undi mukinyi uzi utwara amagare ninde? Ninge. Muri Tour du Rwanda. Undi watubonye muri Tour du Rwanda ninde? Ni Diane na Nanki. Eh, niwe na Diane. Abandi se ntabwo ubabona muri Tour du Rwanda, abandi bakinanye na papa. Ntabwo wabonye? Na Simone na mama. Eh, nabo wabonye muri Tour du Rwanda. Eh, Cristiano urakoze. Iyo ukurikiranye amateka y'umuryango wa Natani Byukusenge, usanga ibyo gutwara igare abiwabo babisangiye ari benshi. Uyu ni nyirasenge wa Cristia, ni ukuvuga ko ari mushiki wa Byukusenge Natani nawe atwara igare. Tubonye uri kumwe na Cristia, watwibwira? Eh, nitwa Nyirandege Elizabeth, nkaba ndi umumama w'umwana umwe n'umugabo umwe. Hanyuma Cristia mupfana iki? Ndi nyirasenge. Ni ukuvuga ko nawe uri mushiki wa Natani. Noneho gutwara igare ni ibintu by'umuryango? Urebye. Kuri Cristia, umwana ungana gute yatangiye gutwara igare angana gute? Afite imyaka 2. Imyaka 2 ungira ngo umva afite imyaka 6. Oya. Eh. Afite imyaka 4. Afite imyaka 4 yabasha gutwara igare akijyana ahantu hose akagenda atembera akajya ku shuri n'igare. Ibi ngibi ni ishyaka ryo gukurikira wenda uburyo se atwara igare ahantu umbyo yitwaye muri Tour du Rwanda cyangwa ni ukuba ari se amufashe kugira ngo abukikire nawe azakurikira umwugabo. Aya ni ishyaka ryo kubona papa batwara igare na mama batwara igare. Nanjye kugira ngo ngige nuko nabonye basaza banjye baritwara. Nkuko uyu mwana abyivugira bwa kaza azashaka kuzagera muri Tour du Rwanda. Hari cyo nk'umuryango mumufasha kugira ngo izuze azaza bashe kuzikabya? Eh, turamufasha cyane. Nk'iyo agiye ku ishuri twenda kumutegera wenda nka moto, tukamuha igare rye kugira ngo akore siporo, akore abizi, cyangwa tukamukoresha siporo wenda no mu rugo bisanzwe. Ni ukuvuga ko mu buzima bwe bwa buri munsi iyo agiye kwideplasa agenda n'igare rye. Yego. Wenda ni iki mwavuga ku bijyanye no gushyigikira abana mu mpano zabo, cyane ko uyu mwana nubwo bigaragara ko ari mutoya umuryango mushyigikira, hari ababyeyi badashyigikira abana babo bakiri batoya. Mwebwe ni iki mwabwira n'abandi babyeyi babona abana babo bafite impano zitandukanye? Icyo nabwira ababyeyi ni ugukurikirana impano y'umwana akaba ariyo ubasha kumufashamo,
nk'ubu ngubu Christian ubonye ko ashoboye igare ubimufashemo nubona ashoboye umupira wo gukina w'amaguru ubimufashemo byorohera umwana cyane Christian gutwara igare bijya bimubangamira wenda mu masomo ye ngo bibe byatuma atabasha kwiga ntabwo bimubangamira urakoze cyane urakoze nawe